Tubahaye ikaze kuri mwe mwese mukomeje kugenda mubana natwe kuri Afrin News Time, aho mugiye muherereye hose mu bice bigiye bitandukanye bigize iyi si yacu. Iyo tuvuze ibice bigiye bitandukanye, ndetse humvikanamo ko hari mu migabane igiye itandukanye. Muri uyu mwanya rero tubahaye ikaze, nta wundi muri kumwe nawe kuri mikoro za Afrin News Time, ni wa muhungu wanyu bya mungu iby'Imana ishatse birizana. Tukaba ari byinshi rero tugiye kuba twagarukaho ku biri kubera ku butaka bwa Republika na Demokarasi ya Kongo. Ndaza kuba ndi kumwe na mugenzi wanjye Kedi. Hari byinshi turaza kuba twavuga rero ku mirwano yasize nejo umujyi ahariya cyangwa se kiriya gice cya Nyanzare kigaruriwe n'umutwe wa M23, kandi turaza kuba twakwerekeza kuri Mabenga, ku kiraro cya Mabenga. Ni ibiki naho byahabereye ahitwa Kashiro? Nabyo hari byinshi byagiye bihabera ku rugamba rwahuje M23 n'ingabo za Republika na Demokarasi ya Kongo ifaridese, bari kumwe n'ira mitwe bafatikanije ya Wazalendo FDLR byose byibumbiye muri koalisiyo yaje kuba yatabara igisirikare cya Republika iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni byinshi rero tugiye kuza twagarukaho ku mirambo yakuwe hariya Nyanzare, ndetse kuri ubu inkomere zimwe zikaba zaroherejwe hariya muri Kivu y'Amajyepfo mu bitaro bya Bukavu zinyuze mu nzira y'amazi, dore ko ari inkomere zabashe kuba zajyanwa n'amato ku isaha y'isaa 7 n'iminota 15 z'ijoro ryakeye ry'uyu munsi. Byose Afri News Time yabashe kuba ya abibaterera imboni. Reka rero tubabwire, tubanze tubahe umurongo D wabashaka kuba kwinjira kuri groupe ya Afri News Time, groupe WhatsApp, kugira ngo babashe nibi kubona amashusho n'ibindi byose biri kubera kuri ubutaka bwa Republika na Demokarasi ya Kongo. Tugenda tuvuga umunsi ku munsi, bamwe wenda baba batari kuri urwo rubuga bakavuga bati na makabya nkuru niki, ariko ntago Afri News Time yaje ku buryo obwa makabya nkuru, ahubwo yaje nk'itangaza makuru riri kumenyesha ibibera hariya ku butaka bwa Republika na Demokarasi ya Kongo, ahubwo ari no kugira ngo twese tube twafatira hamwe ingingo n'ibitekerezo byo kugira ngo Republika na Demokarasi ya Kongo habe habaho n'ibiganiro di, kugira ngo benshi bakuwe mu byabo, benshi bari gutakaza ubuzima bwabo hariya ku butaka bwa Republika na Demokarasi ya Kongo, ibyo nibibe byasubira, ahubwo Republika na Demokarasi ya Kongo ibashe kuba yatora mitende, ibashe kuba yagira umutekano, abaturage baho bature batukane batekane nkuko abandi baturage b'ibindi bihugu bameze. Nta kindi gituma rero tuza mutanga amakuru w'umwumva tuvuga gutyo, ahubwo ni ku mpamvu yuko twebwe nk'itangazamakuru ryacu ribeyireho kugira ngo byose bibonerwe umuti. Ntago twaje kuba ari umupira twakogeza, oya, ahubwo tuba aduvuga ngo ibitekerezo byanyu mu byo twagiye dutangaza namwe mu bitange tubashe kuba atwakuramo ikingenzi twa sharinga cyangwa se twakoreza n'ahandi hose no kubanye politiki bagenda bakurikirana ibinyamakuru bigiye bitandukanye na Afri News Time irimo, babashe kuba bahakura ingingo iturutse muri rubanda nyamwinshi cyangwa se mu bitekerezo by'abantu nyamwinshi, bavuga bati iki by'abantu bifuza twakigenderaho kugira ngo Republika na Demokarasi ya Kongo ibone amahoro n'umutekano. Rero iyo nimero nta yindi ni 07/28/74/56/61. Niyo mwatwandikira kuri WhatsApp yacu mukabona ko mwakwinjira mu muryango w'abagize Afri News Time. Nyisubiremo, ni 07/28/74/56/61. Rero ngiye tujye kuba twagaruka kuri byinshi byabereye hariya Nyanzare ku munsi wejo, dore ko n'uyu munsi bigikomeje kubera ko hari ku ruhande rwa Republika na Demokarasi ya Kongo iravuga iti turashaka kwisubiza ibice M23 yabashe kuba yafata ku butaka bwa Republika na Demokarasi ya Kongo, na M23 nayo ikavuga iti turashaka kongeraho ibindi bice, ntago ibyo tuba tumaze kuba twafata bihagije ku buryo birumvisha neza neza leta ya Republika na Demokarasi ya Kongo ko yaba ifite ikibazo, kuko na n'ubu iracyagaragaza ko nta kibazo ifite, ndetse yewe n'inyeshyamba zirwanya ari inyeshyamba ziterabwoba, ndetse ari agatsiko kiyitirirwa na bamwe mu bihugu by'abaturanyi bakaza guhungabanya umutekano muri Republika iharanira Demokarasi ya Kongo. Nguko rero uko ku ruhande rwa Republika na Demokarasi ya Kongo yabaye yanyura mu bice bigiye bitandukanye kurinda ubwigira za Mabenga aho hose mu mashyamba ahari kugira ngo
ibashe kuba yagira bimwe mu bice igaruza ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko ntago biri kugenda biyigwa amahoro, ntago biri kugenda bihira imipango ya panze, byose biri kuba byakomeza gukomwa mu nkokora ni uyu mutwe wa M23, ndetse ku buryo bamwe mu cyangwa se abavugizi b'uyu mutwe wa M23 bari kugenda batangaza byinshi biri kubera kuri buri butaka, batangaza ko FARDC ikomeje kugenda ihahurira n'ingorane, ariko natwe twatera icyumvirizo twareba nuko rezultats z'intambara ziri kugenda zigaragaza, ugasanga ko M23 ikomeje gushyira iyi ngufu mu kuba yagira uduce twinshi yigarurira. Rero ntabatindiye, hari byinshi tugiye kuba twagaruka aho ndi kumwe na mugenzi wanjye, reka tubahe ikaze ubundi mutera gatebe tubavire imuzi n'umuzingo uko byifashe. Ya kuri umurongo wa telefone turi kumwe na Bwana Kedi, ni umunyamakuru dusanzwe kubana nawe kuri Afri News Time umunsi ku munsi, kandi nawe akaba akorera no ku kinyamakuru Soras TV. Bwana Kedi, muraho. Muraho neza Bwana Vyamungu, aramutse. Twaramutse amahoro, nta kibazo nubwo tubona akavura mu gace duherereyemo kabyutse kasa naho kikarakasa. Ariko nibyo bindi byose tuvuga ngo byose biba ku migambi y'Uwiteka ngo arigiye n'imvura y'ibumugisha yitakabije. Ya birumvikana byose biba ari kuri gahunda. Ikikwereka igitangaje nuko hano Rubavu duherereye ho rwose izuba rimeze nabi ryatse, ntiwagira ngo ririmwe mu byukuri ryo mu butayu. Ni bya bihe bigenda bisimburana, hamwe rikaba riva ahandi izuba rya nako imvura yakamejeje, ubwo nuko ni ya migambi y'Uwiteka. Yes, yes. Ya tuguhaye ikaze rero kuri Afri News Time kugira ngo twongere tugaruke kuri byinshi bigiye bitandukanye hari ku butaka bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo, nk'uko abakunzi bacu babimenyereye. Dore ko na makuru menshi noneho ari hara kuri buri butaka bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo, biravugwamo byinshi iby'ukuri, iby'ibihuha bamwe bakunze kwita rumazi, ibyo byose rero nibyo tushaka kugira ngo turambike hasi duhe kuri kw'abakunzi ba Afri News Time. Ni iki kijya mbere, ni iki cy'ukuri, ni iki kiri rumazi? Ngira ngo mu by'ukuri hariya hakurya hakomeje kuvugwa byinshi, ariko nta mugayo, ni ahantu hari kubera n'ubundi ibintu byinshi by'umwihariko ibijyanye n'intambara. Urabizi ko M23 ari FARDC, ntabwo bukikera kabiri badakozanyijeho muri mu nce zigiye zitandukanye, dukunde kuvuga ngo ni axes zigiye zitandukanye, yaba iyo za Nyanzare n'ejo hari hatahiwe, ku rundi ruhande iyo za Minova naho ni uko nguko. Urumva ko ntabwo rwose haburi icyo uvuga muri Kongo, niyo batarwanya ubwabyo n'abanyepolitiki ubwo baba bari kudondosha utuntu kudutenda hanze, baba bari gushihurana, birumvikana. Ese aho gusa ahubwo na za mabenga hamwe twigeraga tuvuga hari kugenda hapangirwa na no ku ruhande rwa FARDC, mabenga naho naho bita Kishiro, aho hose ahubwo n'ejo nabwo habereye imirwano ikomeye cyane ku buryo M23 yaba yasenya imigambi yose FARDC yari ihafitiye. Nabyo turaje tubigarukeho muri rwa rwego rwo guha ukuri abadukurikirana kuri Afri News Time. Ya birumvikana. Naguha ikaze rero wenda ugahera kuri update kuri ibyo byose biri kuvugwa muri yo axi yabereyemo imirwano ejo ikaze cyane. Ese ni ihe twakwita ngo ni rezilita zabonetse ku ruhande rwa FARDC, zabonetse no ku ruhande rwa M23, nubwo ari rezilita ziba zidahuje ku mpande zombi? Yangira ngo ni rezilita ziba zidahuje, ariko ku rundi ruhande ni rezilita zikunze kuba tuba twazibonye mu buryo buri provisoire cyangwa se bw'agateganyo, kuko urabizi ko FARDC ubundi busanzwe uburyo isigaye irwanamo isigaye irwana iri tayari kuyevakiwe tinga cyangwa se kwirukangana inkomere na mighty byabashije kuba byaraswa ako kanya. Ngira ngo Bwana Byamungu zimwe muri principe bihaye nuko bagomba kujya barwana inyuma yabo hari imodoka iri standby kuba yatwara mighty cyangwa se casualty. So ku munsi w'ejo rero nabwo rugamba rwari rukomeye hari muri Nyanzara, birumvikana M23 nakunze kubisubiramo kenshi kariyo yatatse, dore ko yari yatatse noneho yatatse mu buryo burindwi cyangwa se yagabye ibitero mu buryo burindwi cyangwa se mu byerekezo birindwi bitandukanye, ariko byose papasi ari uguhurira Nyanzare. So ngira ngo rero ibu buryo M23 bishaka kugushegesha ku buryo gukubita iburyo ni umuso, ni nako byagenze kuko hari ibitero byaturutse mabenga, ibindi bituruka za Gatsiro.
ku buryo byose byahoriye hariya Nyanzare induru ziravuga. So ku munsi w'ejo rero ingira ngo nyuma yuko M23 isenye ibirindo bikomeye bya FDLR, abantu bakurikira Free News Time banabimenye neza ko ejo FDLR niyo yakubiswe cyane, kuko hariya nagace yari yarigaruriye ndetse yari yanatanze isezerano rikomeye cyane ry'uko niramuke yatakaje izahita yerekeza mu Rwanda, kuko ntago izabishoboye kurwana. Ariko biratangaje kuko nyuma yuko babakubise n'ubundi bagiye muri ya mashyamba za Warikare, ntabwo bigeze batekereza rwose ko kuza mu Rwanda. Iri sezerano rwose ngo bari barabwiye abaturage bahari ya Nyanzara bati bitewe n'uburyo twiyumva, bitewe n'uburyo tudiporowinze hano, bitewe n'uburyo aha hantu twahagize mu rugo, kuko ubwa mbere barabakubise babakura za kazaroho. Nahitwa ngo ni bahita ngo ikikara gace kandi ndaza kukibuka nababwire ngo ni mu domaine aho bita ngo ni mu domaine naho hitwa za kazaroho, noneho bose bakusanyikira hariya Nyanzara. So bari bahasubiye kuri ari nka remix rero, n'ubundi barahasanzwe barahabyariye za Gatsiro, barahororera imishinga yabikomeye niho yabarizwaga, dore ko Nyanzara ari n'agace mu by'ukuri gakungahaye ku bimabuye y'agaciro bita ngo ni korta. Urumva na hantu bari baragize mu rugo. So ku munsi w'ejo rero urumva bari baratanze ya promise, babona buryo ki barazengurutse turi dusozi, yaba udusozi twitwa ngo ni mushweshwe, yaba udusozi twitwa ngo ni rwuve, turi dusozi twaho bita ngo ni ku kasoko hariya hafi yo kwa na hariya hafi yo kwa Serufuri. Urumva ni uduce mu by'ukuri babonaga ko badiprowinzemo bya bindi byemewe n'amategeko. So ejo rero M23 yari yarakoze cyitwa reconnaissance yo ku rwego rwo hejuru. Urabizi neza ko bariya abagabo ibintu barabitegura, ntabwo bameze nka FARDC. Bra FARDC ngo ifite ukuntu ijya kugaya ibitero ikabyuka ihamagara abarundi ati se vous êtes prêt, abarundi ati nous sommes prêts, ati tugende ati dufatireho ati twagiye. Urumva ibyo bintu rero ntabwo iyo turiga ibikora irabanza igakora reconnaissance cyangwa siga ikamenya amakuru y'umwanzi, harimo kumenya ibikoresho afite, kumenya abasirikare afite, kumenya uburyo akoramo uburinzi bwe, kumenya umusada we aho uturuka, ibintu nk'ibyo utwo tudetaye twose bakagerageza kudushyira ku ruhande. So mu kumenya rero amakuru amaze guhagikisha ko bayafite 100% nibwo batangije ibyo bitero, niyo mpamvu burya ubona bakubwira bati sakomba sa victoire, intambara 100 batsinde 100, kuko baba bamaze gukora bateguye buri kantu kose bagerageje kukigaho. So twihuse rero kuri kimwe wari uvuze uti matokeyo cyangwa se ibyaranze iriya ntambara, nuko magiga imibare dufite irerekana ko abagera kuri 39 bahaguye, ni mahiti zagaragaye ngira ngo n'amafoto maraye bayabonye ku marezo sosiyo atandukanye no kuri rugarwa rwa WhatsApp ngira ngo nabibonyeho rwa Free News Time. Yego mbona hanafatwa amatekwa ita esheshatu, amatekwa esheshatu na mahiti 39 nizo zagaragaye magingaya. Ibikoresho byo ntitwabigarukaho ni za Kalachnikov nyinshi, ntabwo ni byinshi ryo ni byinshi cyane, ni byinshi ibyo kandi turimo turabigarukaho dutanga izo rezilita z'amakuru yabashe kuba yatugeraho mu gihe tubona n'aha ahandi ho ari byo nkomoza aho abakunzi ba Free News Time bamwe baca mu gikari bakambwira bati se aya makuru niyo, bamwe bavuga bati Nyanzare yepa ndesigifite igice kimwe abona batagira drone abatagira drone batanari abandi babahatisha bavuga inkuru batazi ngo ni biki. Afande biri ngoma nimugoroba yandika Twitter avuga ati les lions sont chez eux, intare ziri iwabo Nyanzare. Ubwo wajya kuvuguruza ngo ufite igice kimwe na Monagani, ubwo ne wajya kuvuguruza uhari. Urumva uretse no kuba yanditse biriya, twebwe drone zashuze zamaze kubikonfirima ko yabaye tombi. Oya nkuzanye hano kuri Free News Time atari ukuvuga ngo nanjye ubwanjye ntago najya nta cyambuza kuri kujya kuri mikoro ngo ntangarize abakunzi bacu ikiriho, ahubwo tuba tugira ngo tubereke muri bwa bufatikanye niba ari hari drone zawe zanyuza aha nanjye hanyuma navigation igaca aha ngaha tubereke kuko icyo tuba tubaha ari ukuri. Yeah. Wa mugani wawe rero kunza ukuntu umuvugizi w'uri ya mutwe yavuga ati intare za sarambwe zicaywa, ariko uzi ko uzi inkomoko y'icyatumye abivuga
umugaba mukuru wize ngabo ari we General Sultan Makenga burya ngo niho ku kugisa eh ni kavukire wahari ya rwose ni kavukire wahari ya Nyanzare urumva bageze mu rugo nyine eh niyo mpamvu we yakoresha ibyo jambo ati izasarambwe zicaye wabuza ziri kubivuma byo kugisekuru yeah ni nabyo rero twongera kugaruka aho hari ya za mabenga na za kaciro akatuwa ahantu nkaho waje hatandukanye twagiye tubitangariza abakunzi bacu aba kuri Solas TV na kuri Afrin News Time tubabwira uburyo bari abanoheri bari nubwo yagiye hari ariko abamutsimbuye baje mu mipangu ye bari gupangira hariya aho hose ko hari kuri mabenga kugira ngo bagaruze kirakiraro cya mabenga tunababwira n'uburyo bari gukora infiltration hakajyayo abarundi basangayo erema za FDLR zari ziriyo kugira ngo babashe kuzingira ngo ibyo bice banagaruze kiriya kiraro ibyo twagiye tubibanyuramo kenshi impamvu mbigarutse ni ukugira ngo bajye bamenya ko amakuru twababwiye ko ari ukuri none bigeze hashize nk'ibyumweru bibiri tubibabwiye ubu ngubu nibwo bagerageje kuba bakwinjira muri ako gace basanga M23 ibabwira iti ibyanyu byose twabimenye kera muze tubakire yabahaye ifunguro ryuzuye kugeza n'ubu ivu tubaguye baravuga bati ibice rwose nubwo twuvuga ngo twabituyemo tubabishakiramo abagore n'iki ariko ibi bice bigaragara ko bitakiri ibyacu turabizinitswe oya ubu tuvugana amakuru mfite nuko forces zimwe za FARDC ubu ariko cyo bita ikintu cyabaye kiratangaje kuko ngo habaye ari kuba ikintu cyitwa kwivangura bamwe bakagira uruhare rumwe abandi urundi kuko FARDC already yafashe uwo muhanda bakanyabayonga ashaka kujya kanyabayonga ariko FDLR na wazarendo bo ntibashaka kujya kanyabayonga kuko bavugaga bati turajya kanyabayonga niba tuzingira tuzashuduka baturoshye Uganda idute muri yombi ahubwo bo bari guhita badevia FDLR na wazarendo bari kudevia bakerekeza aho bita ngo ni ryashamba ngo ikidi ryashamba ry'inzitane bita ngo ni warikare urakoze cyane ni warikare niyo bari kujya hanyuma FARDC negakomeza kanyabayonga urumva operationi turazifite mu biganza byacu n'uburyo bari kugenda batatana bamwe baca handi n'abandi baca handi nyamara bari basanzwe ari koalisiyo imwe ariko impamvu bari gutatana FDL iravuga iti turakomeza turamutse dukomezanye na FARDC kanyabayonga bazaturoha Uganda izadushyikiriza u Rwanda urumva rero ntabwo byoroshye bwana bya Mungu ibiri kubera hariya muri ya axe ya Rwindi warona bikomeje uvuga uti bari bamaze bahapangira nibyo witwa General Kitambwe yari amaze yidoga ariko n'umwe mu bagabo bari hari azakanya wayonga dore ko yaniberaga muri MONUSCO yaranze kuba mu ngabo ze rwagati yari ari mbere bitandatu bya MONUSCO di aribwo bitandatu bya MONUSCO bari abagabo bameze nk'abarobyi babashize inshundura nako indobani mu kiyaga buri wese ategereje ngo arebe akafatwa nabibaza ibigo bitandatu biri ahantu hamwe mu Kamungi ni kamwe gakarakakanya banyobayonga niho rero uyu mugabo yiberaga ubu tuvugana nawe yahunze amakuru ufite yavuze ati nimbomeza kuba hano shobora gusiduka bakatinze bikarangira ntandukanye n'ingabo zanyu ngaba ndagayitse hari igisozi urukwerekeza za Beni nari kwibuka izina ryacyo neza yerekejemo witwa General Kitambwe ariko urumva nawe ari muri position yo guhunga muri rusange ariko kanze ukiri aho ngaho kuri ayo makuru ya Kitambwe waruri hariya muri uwo muryango wa MONUSCO nibyo abantu nibashaka bumve ko ibyo tubabwira aba ari ukuri batwizere tura haba Solas TV cyangwa Afrin News Time ntabwo ari ukwirarira ku bakunzi bacu icyo tudafite ntabwo tuzakibaha cyangwa se ngo duhimbe ariko amakuru twashoboye kugenda tukinjira tuzayabaha kubera iki ni ukuvuga ngo ibyo bihumbi uvuze hariya byose ntabwo ariko byabika ibanga ngo tubike ko ciwe watari hano ni nako twamenya amakuru ko bamubwiye batumva ruraremye va hangaha ugende byanze bikunze hano dufitemo abakozi b'abasivili dufitemo iki ntiwamenye niba dufitemo n'abakozi bakomunikana na M23 birashoboka ko batanga amakuru kuri hano batuzingira rero bavuga bati hano harimo abo duhanganye nabo mu baduhe bati nyamara uru rubanza rwazakemurirwa mu nkiko zishinzwe ibi byajyanira
Bati rero ahubwo fata imodoka ukurikira ingabo zawe zigucungira umutekano mwerekeze murebe iyo mwajya. Umugabo nawe ngo yahavuye avuga ati se ibya Monusco koko ibi nabyo imikorere yabo ntago ntiri kunjyamo kandi byahereye kera itanjyamo ngo kuko yafashe uyu imihanda ari umungaragenda yarizeye ko afite umutekano harare muri Monusco ariko birangira bamuhakaniye. Urakoze cyane, urumva ko ntabwo byoroshye muri rusange byahariya kandi se n'ubundi ikomeje kugenda igayika ku rundi ruhande iri kugayika cyane rwose kandi nibyo abakunzi bacu bagenda bahora batubaza batariko kuki twumva M23 ijya iri kwagura iyo ngiyo ahagana mu mashyamba ahagana iki kandi hari imigi yakagombye gufatwa ibintu byose bigasobanuka ariko hari ikintu nabashiye kubona ambona ko ibyo M23 n'abahanga cyane nta kuntu wajya kuvuga ngo ugiye gufata umugi cyangwa ugiye kujya mu nzu nziza inyuma y'iyo nzu hari igihuru kigukikiye gishobora kuba kirimo inyamaswa cyangwa ikindi kintu cyagirira nabi umwana wawe ahubwo wa mugani wabanza ugakiriyaringa ayo mashyamba cyane wamara kuya umutekano w'ayo mashyamba amaze kuboneka ukabona ubwaza mu mujyi ariko impande ya wa mujyi wumva nawe utuje. Voilà. Rero abenshi bari kuvuga bati kuki itari gutabara goma abantu bari kunyuruzwa bari kwicwa ariko wanagugiye ubikomozaho kenshi igihe wavuganaga n'uriya muvugizi wa wungirije wa wo muri ririya shyaka niba nabyita ngo nisha ariko nishaka kuko rifite abaturage rirwanira ubwo iyo tugiye muri politike ntaho naba nibeshye cyane rwose umutwe ufite abaturage irwanira kandi abo baturage bagomba kuba hari ishyaka bibumbiyemo birumvikana nibyo wavuga uti yadusobanuriye ngo inkoni hiri igihe abagoma turabizi ko bari kurengana ariko buriya nabo hari igihe cyabo hari uburyo twe tugenda dupanga cyane rwose nubwo rero wenda irimo ipanga kuba yakiriyaringa hirya no hino ikazagaruka noneho izi ko igiye guhangana na goma nta izindi mpungenge baravuga bati kirakomoka muri areya mashyamba gishobora kuba cyaduhungabanyiriza purani none twihutishe nabwo ni ibindi nabyo byateye urujijo ku nkuru zasohotse zagiye no mu binyamakuru bimwe na bimwe byandika hari n'ibivuga nabyo byazivuzeho iyo nkuru nk'umuryango wa AU wavuze ko ugiye gufasha SADC kurwanya M23 kandi bamwe mu banyepolitike bakavuga bati atari n'abakongomani bakavuga bati koko AU mugiye kurwanya M23 ahubwo mwakagombye kwinjira mu kibazo cya M23 nka AU ifite igihugu cy'umuryango cyangwa se igihugu kibarizwa mu muryango wayo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo none bari abana b'abanyagihugu bari kuvuga ngo rikabatahe iwabo nimubarwanya murabashyira mu kihe gihugu igihugu cyabo murashaka kubashyira hehe kari mwe mwakagombye kubaho buriya ibi bihugu byose biri kugenda bigwa mu mutego w'amabuye y'agaciro Kongo igenda izengurukana cyangwa se irishisha mu mahanga agiye atandukanye byatangiriye i Burayi agerageza gukonvinsinga za Union Europeye biranga agerageza gukonvinsinga za Amerika n'ibindi byinshi n'indi miryango igiye itandukanye ariko kuba byageze noneho ku banyafurika bazi ibibazo by'abanyafurika rusange bazi neza ikibazo cya M23 byo bya biteye kimwaro mu by'ukuri Afurika yunze ubumwe iramutse supportinze SADC mu by'ukuri udusiga gushyiramo ikimenyetso cyabihwanye na mutwe wa FDL wasize ukoze ikintu cyitwa amahano cyangwa se genocide yakorewe abatutsi hano mu Rwanda so nubwo ngo rero Afurika yunze ubumwe sinzi nimba iri bwemere kugwa muri uyu mutego ni proposal ntabwo biraba confirmed ariko iramutse ibikoze cyaba ari ikimwaro kuri uyu muryango wa Afurika yunze ubumwe byanateza ikibazo Afurika muri rusange ku buryo hahita hazamo ibipande bibiri harimo igice kimwe cy'amagana n'igice gisapoti murumva ko rero iyi ntambara amahanga atitonze byashiduka ibaye intambara ya Afurika muri rusange kuko sinzi niba mu by'ukuri
hari umunyafrika waba uhari utazi amateka y'u Rwanda, utazi amateka, utazi imvo n'imvano ya M23, utazi noneho umutwe wa FDLR icyaricyo. Kwizandika rero mu byukuri mu ruhande rwa FDLR, ntekereza ko mu byukuri kwaba ari ukwirengagiza ukuri. Twavuga ko abantu noneho twavuga ko isi aho yaba iri kwerekeza kwaba ari ukwirengagiza ukuri, bagashigikira ikinyoma muri rusange. Aha, ikitumye ngaruka kuri ibyo ngibyo nubwo abantu benshi babibonye, ariko hari kenshi twagiye dutangaza hanga kuri Afri News Time tubwira abantu tuti nyamara dufite amakuru turi kugenda ducakira ko iyi ntambara ishobora kuba yaba iya karere ndetse na Republika ya Demokarasi ya Kongo n'u Burundi kari byo bifuza. Bamwe bakavuga bati vaho ngaho ibyo ngibyo bijyanye n'ibyifuzo byawe, sinzi icyo ushaka kuvuga, ariko nawe ubigarutseho kandi byatangiye kuba byagaragara. Ese uku kugaragaza kwa Kisekedi akoresha umutungo cyane wa Republika ya Demokarasi ya Kongo, kubera ko na n'ubundi kambivuge amakuru twabashe kuba twacakira nk'uko bivuze ntago ari umwanzuro AU yari yafata, ahubwo n'abantu bamwe na bamwe bafite ijambo muri AU yagiye aha wa mutungo kugira ngo batangire batange ibi bitekerezo. Uyu mutungo utari kugira umumaro abanyekongo, ahubwo ukagenda ushyirwa mu mifuka y'abandi bantu ngo bavugire Republika ya Demokarasi ya Kongo. Ubundi bwo hari mbona uyu mutungo kuba abari kuwakira ntacyo bazamarira Kisekedi, ibyo ntibizateza ikibazo. Ikindi cya kabiri, ese ibi bihugu byose 52 bigize Afurika bizemera ko kumva ko M23 yaba yayindi icibwaho iteka? Ndatekereza mu by'ukuri bwa bya Mungu abakongomani barayobejwe, bazakomeza banayobjwe igihe cyose mu by'ukuri bazajengekere guverinema yabo ihora mu by'ukuri ibashyira mu bihombo. Twabonye amafaranga bashoye muri izi suku, twagiye twumva amafaranga bagiye bashora muri izi drones, twagiye twumva na bigaragara ko ikintu cyitwa umutungo kamere cyangwa se amafaranga akaba afasha abaturage hakurya mu by'ukuri ashyirwa mu bindi bintu bidabafitiye inyungu cyangwa se bidafitiye rubanda rwa giseseka agaciro. Urugero nk'iyuva hano mugunga werekeza Sake, ubona uburyo umuhanda ari ibitaka n'ivumbi riba ryatumutse, imodoka kwigezayo uhita ujya mu igaraje isumi story na hano za Kibumba side Kivu n'ibindi bindi. Urumva rero mu by'ukuri ni abakongomani barangajwe n'ubuyobozi bwabo, badashaka kureba ikibazo aho kiri nyirizina, ariko bakarangazwa n'ubuyobozi bwabo. Nabo ubwabo ntibatekereze mu by'ukuri ku mamiliyari y'amadolari aho ratikira buri kwezi buri munsi, ari ayo ngayo yo gucinya inkoro cyangwa se yo gukora izo lobbying ngo bangishe amahanga M23, ari ayo ngayo yo kugura ibikoresho byo kumara n'ubundi abakongomani nyirizina. Ibi byose wareba ugasanga muri rusange ni ibintu mu by'ukuri abakongomani ubwabo bakaba bafata icyemezo bakamaganira kure. So navuga ngo rero mu by'ukuri ni M23 n'abakongomani, mu by'ukuri FARDC cyangwa se Tshisekedi na guverinoma nabona abakongomani, ntabwo nk'uko his excellence yagiye abisubiramo ikibazo ari kugishakira hakurya y'imbibe, ikibazo bakwiye kuba bagishakira mu by'ukuri hano i Kongo indani. So urumva ko rero bwana bya Mungu barimo barashaka umuti w'ikibazo, ariko n'ubundi bizaba nka bya bintu. None se umuntu yazanye abarusiya biranga, azanye abarundi biranze, azanye South Africa biranze, ubundi niki kikwereka ko M23 nuza na South Africa yunze ubumwe ni supporting ayo uzayitsinda? So tekereza ko ubundi Kongo ida supporting wa n'ibihugu binakomakomeye kurenza ni Afrika yunze ubumwe? Birahari byinshi, ariko ku rundi ruhande na M23 ifite abayi supporting. Urumva rero ahubwo batitonze baba bagiye guteza intambara muri rusange ya Afrika muri rusange, cyangwa se twakwita ko ari intambara y'isi. Ndatekereza bwana bya Mungu nunaranganya amaso muri ubu bitukije, sinzi nimba Uganda bayibwira ngo gendera se M23 kwemerere, sinzi nimba wenda Tanzania yabikora iranabikora, abarundi baranabikora. Icyo kintu bwana Kede nicyo naringize ngo ngarukeho kuri ibi ngibi. Uyu muryango wa AU nubwo atari wose ariko bamwe iki kintu bakemeje ba ETGA, ariko Afurika yunze ubumwe nayo icikamo kabiri, bamwe bakajya kuri kontine abandi bakajya ku yindi. Kuko erega M23 nubwo ari ibigo bitidekera ngo bireyi supporting, ariko kuri barakuzi bashobora kuba, niyo mpamvu agomba kwitonda cyane. Nibyo bari gukora izo lobbying ngo bakora ibyo bintu, ariko ndatekereza bitazabahira pe.
ni nacyo nibaza ku nkunga bashobora kuba bahabwa, niba ari inkunga ijyanye wenda n'amafaranga yo kwifashisha, cyangwa se niba ari inkunga y'ibikoresho bya gisirikare, cyangwa se niba ari inkunga yo guhabwa ingabo z'ibihugu zaba zemeye gutanga izo ngabo. Na n'ubundi ugasanga hari ibihugu tugiye kuzareba ko ukurikije ukuri kwabyo aho bihagaze bidashobora kuba byakwinjira muri iyo ntambara, ariko se hari uburyo nabyo bishobora kuba byatanga amajwi bati ibi ngibi natwe ntitubyifuza, nibyo waruvuze ugasanga hasa naho hacitsemo ibice bibiri, ndetse ugasanga nabyo wenda hari n'uburyo byamuwe cyangwa bifashe icyemezo bivuga biti natwe niba ari nibyo noneho ntago turemera ko ibi bihugu bikubita birinda turatabara ibingibi. Ibi byo ntago bakagombye kubireba neza, bitaba ibya babera b'abazungu bashaka kwinjirirana n'ubundi Afurika banayisambaguze biturutse ku kibazo cy'aba baturanyi ba Afurika. Afurika ifite abanyabwenge batekereza, ngira ngo ubushize bigeze kumva deklarasiyo ya Bwana Tabombeki wahoze ayoboye South Africa mu myaka ya kera. Uyu mugabo yakoze deklarasiyo iryoshye cyane, asobanura byinshi bitandukanye, asobanura ikibazo cya M23 rwose nk'umuntu ukizi, bigaragara ko n'abanyafurika benshi bazi ukuri kw'ibibazo biri kubera hano muri Congo, barabizi neza ko M23 atari ikibazo. Somagingo rero ntabwo ntekereza ko izinjijuke za Afurika zagwa muri uwo mutego Congo ishaka kubagushamo yitwaje amabuye y'agaciro cyangwa se umutungo kamere ifite y'ubwayo, ahubwo navuga ko hazabaho kwitonda cyane kuko bashobora gukora ikosa rimwe ikaba intambara ya Afurika muri rusange. Ni kenshi rero twagiye tubivuga nk'uko nabisubiyemo tuti ibi bintu birasaba ubwitonzi, birasaba iki, ndetse na Amerika yagiye bigarukaho nuko ubwo hari icyumvirizo yari yakubise dore ko ifite ubutasi bunakomeye ku isi, abantu ntibabashe kubyumva. Ni ibiki kuba nk'icyo nakwita ku bantu bakunze gupinga amakuru y'abaca kuri Soras TV no kuri Afri News Time kandi tuba twabagereyeyo, ariko nyuma yaho bakaza kubona rezilita tubaha ko ari ukuri, aba bantu wababwira iki? Ngira ngo icyiza ni uko bakwiye kutugirira icyizere, kuko buriya twababwiye ko twitandukanyije na bya binyamakuru ibyo ka mu gitondo ngo gomera afashwe, nyamara wasanga ukareba no mu nkengero zewe nta sasu ryavugiyemo. Ariko ikindi aho bigereye ubu bakwiye kutugirira icyizere, kuko inshuro nyinshi twagiye tubabwira ibintu bagiye basanga ari ukuri, ukabona wenda hari abashidikanya bakabanza bakajya gusoma bagahamagara hehe na hehe, ariko ukuri kukarangira kujya ahagaragara ko ibyo twababwiye ari ukuri. So nibagire icyizere Afri News Time, rero bagire icyizere Solas TV, ubundi kutugira icyizere ubikora ubigere ubyerekana ukanda subscribe mu by'ukuri, hanyuma unasharinga video zacu. So nuwa ngo rero Afri News Time ni ikinyamakuru cyo kwizerwa, Solas TV ni ikinyamakuru cyo kwizerwa, wowe ushaka ariko nanone gutandukana n'ibinyoma, niba ushaka kuguma mu kinyoma bakubwira ngo Bukavu yafashwe kandi nani sasu ryavugiye Kavumu, ubwo nyine gukomereza aho ngaho, natwe ariko ari umurongo twihaye tunifuza gukomerezamo hadi mwisho. Dusa naho tugana ku musozo, kugeza ubu ngubu ni Kisekedi usa naho ari gushyira Abarusiya ku ruhande ku mwanya bari barimo. Icyo nshaka kuvuga ni amakuru twakiriye avuga ko batangiye kuba kuvaho Noheri agereye za Kinshasa, batangiye kuba babakura kuri perezidanse ndetse no ku nshingano zimwe na zimwe ku kibuga cy'indege. Ese uyu mugabo guhura ahinduranya ibintu mbene nka kuriya, ndetse no ku bantu yari yizeye nk'Abarusiya kandi bafite ubushobozi bungana kuriya, uyu mugabo ntareba hafi buriya kandi no kubarekera mu gihugu cye, niba atangiye kubakura ku myanya kuriya ntagashobora kubona ko bamugambanira. Tshisekedi ashobora kuzashiduka rasiwe mu biro bye, abantu bihangane gukoresha terime kuko byigeze kubaho kandi byabaye muri Congo, kuko ibyo akina nabyo ntago abizi, ni umurusiya urashoboke kuri ariya maminere kuko yayariyeho azi uburyohe bwayo, ni umunyamerika uhora kwita agatoki ku kandi, ubwo rero ashobora kuzashiduka agiye mu kintu cyitwa tumuhombe. Impamvu nta yindi ni Tshisekedi muri rusange waje yizerera mu Barusiya, ni Tshisekedi wizere mu bawazarendo, ni Tshisekedi wizere mu Barundi, ni Tshisekedi wizere muri SADC, ni Tshisekedi ukona ko na SADC dahagije akaba ari kwizerera mu cyitwa ngo ni Blackwater. So urumva ibyo byose iyo parisiyo muri rusange ntago yigeze muhira, ariyo mpamvu ubundi yakabaye yicara agatuza akubaka ibyiwe neza kuruta kwizerera muri iyi miryango n'ubundi iza idakunze abakongomani, ahubwo ari ya miryango iza ije gukora ubusahuzi bw'amabuye y'agaciro muri rusange. So ni Tshisekedi rero mu by'ukuri twavuga ko afite abajyanama, ni cyane ko
bwana bya mungu tubugishije ukuri ntabwo iki gihugu cya Kongo kigeze kiburingabo nta gihugu cya Kongo kigeze kiburi bikoresho ahubwo sinzi impamvu ajya gushaka mu cyukuri igisubizo aho kitari ubundi yakaba yanagenga na ubwo agagenga wagena groupe yo muri Kongo ubwo kayigengera abakongomani dukurikije ubushobozi igihugu gifite furutuko yajya kuyikuri kantarange kandi ibyo bintu birashoboka hano mu Rwanda twarabibonye nubwo nta wege natugira ariko dufite ingabo zishobora kujya muri Cabo Delgado zikagarura amahoro ibintu bikajya ku murongo ibyihebe bakabyirukangana dufite ingabo zishobora kujya Central Africa zigakora ibitendo amahoro akagaruka urumva rero mu by'ukuri arimo arashaka igisubizo aho bitari ni kwa kundi twavuga ngo hari abaturage bamwe bafite ukuntu bashyira mu nzu y'ibati akakubwira ati njye namenye kurara mu nzu y'ikiraro ntago ndi buyiraremo reka njye gushaka nubundi iyo ibyo njye gushaka inzu y'ibati ugasangishizemo ikiraro n'iki sekedi udashaka gukoresha ubushobozi n'ububasha Kongo ifite ahubwo akumva ko yatungwa n'iby'imahanga urumva rero ni ikibazo gikomeye cyane abakongomani bakwiye kuba bicara bagasesengura bakareba umuzi w'ikibazo muri rusange aha tukiri kuri iyo ngingo ho gatoya impamvu mvuze ngo hashobora kuzazamo n'ubugambanyi we atarazi asa naho ari gukora ibintu navuga ngo ni ibintu biri aho ngaho kubera ko kugeza ubu ngubu n'ubundi Afri News Time irakira amakuru avuga ko ubuyobozi bw'uriya mutwe w'abacancuro bakomoka mu Burusiya burimo kugerageza kuvugana ngo nimbonera kurengo kubera ko babonye ari abantu bafite kuba bagira umwete no kwita ku kazi igihe cyose baba bagahawe ubwo se wazarendo nimbonera kureme kuko ni Burundi ngo bashaka kugirana nabwo negotiation kuba babaha abasore bakwinjiza muri Wagner group ariko mu mboni za Afri News Time tugasa naho ni ikintu binjiyemo ari ukubera ko babonye ko kisekedi hari inshingano atangiye kuba yabigezayo kubera ko nanubundi hari abarundi bari Kinshasa nanubundi nabo bagadinze mu nzego nkuru za z'ubuyobozi bwa Kinshasa naho ku kibuga nabo barahari bakavuga bati rero bari aba Wagner group bakavuga bati nitubona irembo turinyujije mu kuvuga ko tugiye gushaka abasore mu Burundi bakwinjira muri uyu mutwe twaba tubonye irembo ryo kuba twagumya kuba hafi na Kisekedi ariko mu bundi bishobora kuba irembo ryo kubona ko yaba bahemukiye bakaba bamuhitana iki kintu kuki abantu ku ruhande rwa Kisekedi atabasha gukenguza ngakirebe koko Kisekedi azaraswa nibyo nari nkubwiye nta mateka ashobora kuzisubiramo hano hakurya muri Kongo kuko uretse niyo Wagner group n'abandi bose bazabikora kuko ni Kisekedi maginga uri kurindwa n'intera hano cyangwa se FDL ni Kisekedi uri kurindwa n'abarundi abangaba bafite kuba bagambana isaha ku isaha FDL ni abantu bahora bashaka aho bakinga umusaya uwo ari we wese ubemerewe guhungira cyangwa se ubufasha icyo bategetse gukora baragikora Kisekedi rero akwiye kwitonda cyane sinzi nimba yumva Afri News Time ariko icyo kintu tubaye tukivuze mu gihe cyose mu by'ukuri gikora mu kajagari kameze gushya n'icyo Kisekedi utizera abasirikare be akizera muri izi nyeshyamba mu by'ukuri zinahigwa cyane cyangwa se zishakishwa ku rwego rw'isi kumbwira ngo urinzwe na FDL kumbwira ngo urinzwe n'abarundi kumbwira ngo urinzwe na Wagner ejo uzumva n'ibindi tutazi isaha n'isaha burya uwo ari wese aba yakugambanira akagucisha ijosi muri rusange nicyo ukomojeho uravuga uti ni Kisekedi utizera ingabo ze ibyo nta wabishidikanya nuko rongera ngo byose murabyumvise ibyo tubashe kuba twabanyuriramo hano kuri Afri News Time reka duhinire ahangaha abwo ntago dushoje kuko turibuze kuba twagaruka mu makuru yandi aribuze gukurikiraho turi kubuze kuba twabana namwe ntago tuzahema kubabwira ngo urushinge rwanyu mu ruhoze kuri Afri News Time kugira ngo mubashe kumva byinshi bigiye bitandukanye kubiri ku uvugwa hirya no hino cyane cyane ariko muri iyi minsi twahariye iki kiciro cyangwa se iyi minsi twayihariye kuba twakomeza kuba twakorera ku butaka bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo bagezaho byinshi uko byifashe ahangaha kuri iki gihugu kuri yimirwano ikomeje kugenda isakiranya umutwe wa M23 n'igisirikare cya Repubulika na Demokarasi ya Kongo kiri kumwe n'abafatanyabikorwa baje kuba bafasha iki gisirikare mu kugarura amahoro n'umutekano ku butaka bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo kandi sinagenda nababwiye ngo abakoze subscribe muracyafite akazi ko kwagura umuryango wa Afri News Time nta kundi mwabikora uretse kuba mwafata
amakuru ya Afri News Time mukagenda amu ya sharinga hirya ano hino ku nshuti zanyu kugira ngo umuryango wa Afri News Time ukomeze kuba wakaguka ahose ku isi kandi kubatarayikora byaba byiza muyikoze ndetse mugakanda no kukazogera kugira ngo mujye mubona Afri News Time mutabanje kuba mwashakisha mwandika mungu haru wambwiye ko Afri News Time hacya makuru meza cyane ahubwo iyo warangiye kuyibona ukabikora iteka ryose iyo dushizeho amakuru ubona imenyesha rikubwira ko byanze bikunze muri ibiro cyangwa se muri studio ya Afri News Time hari amakuru babashe kuba baronka bakayashyira ku muyoboro wa Afri News Time bityo ugahita ujyaho ukareba niki kiri kuvugwa niki kijya mbere niki kiri hirya no hino kuri yese ya Rurema reka rero tubashimire tunababwira ngo turukumwe umunsi ku munsi isaha ku saha igihe cyose kandi bamwe twabashimiye ko muri inshuti zitaza kadasohoka muhora ku murongo wa Afri News Time iteka Imana ikomeza kubaho umugisha mwari kumwe n'umuhungu wanyu bya Mungu iby'Imana ishatse birizana ciao ciao hasta la vista.